birashoboka ko hari ahandi waryumvise turivuga n'ubundi ryakomeje kugaruka. Sindi kumenya impamvu nagaragaje guhindura ngo mvuge ukundi uko kuranga. Reka dusome iryo jambo ry'Imana mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice ni 6 umurongo n'uw'10 tugeze ku murongo w'19. Z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahandi ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Kandi kigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakira agakiza k'abingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ariryo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira abera bose. Kandi nanjye munsabire mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa, kugira ngo menyeshe abantu ubwire ubwo butumwa bwiza. Amen. Aya magambo aba ariyo tuganira
niyo Imana yanshize ku mutima kugira ngo dufatikanye namwe kuyumva. Ngize iminsi ndi gusoma uru rwandiko rw'Abefeso, numva runjemwo, numva ndarukunze, nagerageje kugira ngo mpindure nsome ahandi aya magambo yongera kandi akomeza kunzamwo. Nawe ndayagukundishije, Imana ize kukugirira neza. Amen. Kubera gusoma uru rwandiko, hariho umunsi umwe nakomeje kurusoma, numva umutima wanje uraririmbye. Numva umutima uraririmbye, ndirimba indirimbo ntarinzi, butuma mfata ikaramu iyo ndirimbo ndayandika, indirimbo ndayiririmba. Nahoraga ndirimba indirimbo zo mu gitabo, ariko iyo ndirimbo yindi nayo yanjemwo. Rw'Abefeso bene data, butumye nibuka ko mu rugendo rwa kabiri rwa Pawulo rw'ivugabutumwa, avuye i Korinto mu Byakozwe n'Intumwa ibice 18 umurongo w'19, nibwo yageze muri Efeso. Ngo ahagere ntiyahatinda, ahagira iminsi mikeya, bamwinginga kuhatinda ntiyabemerera, kuko yari ko yihutira kujya i Yerusalemu mu giterane cya Pentekoti. Abasezeranya kuko Imana nimukundira ko azagaruka. Aratambuka aragenda aja i Yerusalemu. Ngo agere i Yerusalemu, aba muri icyo giterane, igihe kiragera aragaruka muri Efeso mu bice 19 mu Byakozwe n'Intumwa. Arahatinda, ahagira imyaka 3. Amezi 3 yateranye n'Abayuda, bateranira mu masinagogi yabo. Abayuda ngo batukira izina rya Yesu imbere ya rubanda, ngo bimubabaje, ngo arobanura bakeya bari bamaze kumva icyo ari kuvuga. Aragenda akodesha inzu y'umugabo witwa Tirano, ngo abigishiriza muri iyo nzu imyaka 3. Imyaka 3 ishize, abantu bo muri Efeso hamwe n'abarya Pawulo yigishije bose barafatikanya, bahindura Aziya irakizwa. Ngo imare gukizwa, Pawulo arahava, ngo agere i Yerusalemu, baramufunga, bamujyana ahantu hitwa Kayisariya, ahagira imyaka 2 ari muri prison. Barongera kandi bamukura Kayisariya, bamujyana i Roma, n'ubundi ari imbohe, agera indi myaka 2 ari imbohe mu nzu y'i Roma. Ari aho i Roma niho yanditse uru rwandiko. Uru rwandiko rero rugizwe n'ibice 6, ariko kandi kugira ngo uze kurwumva n'impamvu yarwo, turuze kurugabanyamwo ibice 3. Amen. Haleluya. Turugabanyemwo ibice 3. Igice cya mbere n'icya kabiri tuhihindura igice kimwe. Igice cya 4 n'icya 5 ndetse n'icya 6 tugera ku murongo w'9 kiba igice cya kabiri. Igice cya 6 n'umurongo w'10 kurangiza iyo mirongo ari uza kuba igice cya 3. Muri kiriya gice cya mbere, icyo Pawulo yashatse kubabwira niki? Yarababwiye ngo niba mwaramaze kwakira Kristo, nimuruhukire mu migisha iyi Imana yabateguriye muri Kristo Yesu isi itararema. Amen. Muruhuke, mugire amahoro, mutekane, kuko icyari ko kibirukana, icyo mwari ko mutinya, mufite icyo mwagihungiye, mufite aho mwagihungiye. Niba mwaramaze kugera muri Kristo, nimwicare neza, muruhuke, kandi muruhukire mu migisha iyi Imana yabateguriye muri Kristo isi itararemwa, kugira ngo muruhukire muri iyo mirimo yiwe cyangwa se muri ako gakiza. Reka mbabwire kuko agakiza kacu ntabwo agakiza kacu ari impanuka ku Mana. Agakiza kacu Imana yagateguriye muri Kristo isi itararemwa. Twebwe tutarabaho, Imana yateguye agakiza kacu, kuko mu migambi y'Imana no mu mishinga Imana yari ifite yo kurema umuntu, itekereza kurema umuntu, ngo imare gutekereza kumurema, yibaza aho izamushira nimara kumurema.
Imana ibona ko ikwiriye kumuremera isi kugira ngo uyimutuzemo, hanyuma iza kumenya ngo nishira umuntu mu isi Satani azamucumuza, kuko Satani yaguye mbere twebwe tutararema. Imana ishaka umuti w'ico gicumuro, umuti wacyo uboneka mu mwana wayo, Imana iramutanga. Nimuza gusoma urwandiko rw'Abefeso iki gice cya mbere umurongo wa 3 n'uwa 4, haravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo nase ishimwe, kuko yaduhereye imigisha y'umwuka yo mu ijuru, kuko yadutoranyirije muri yo isi itararemwa, kugira ngo tubabera tutariho umugayo. Tuyihereze icyubahiro Imana yacu, kuko Imana ntizitungurwa n'ibintu, Imana ntizitungurwa n'amagambo, Imana ntizitungurwa n'ibibaye. Twebwe tuzadutungurwa n'ibibaye, ariko Imana ntizitungurwa n'ibibaye. Haleluya. Aha twicaye muri iki gihugu twebwe byaradutunguye, ariko Imana ntibyayitunguye. Yari izi ko igihe gisa ngiki, iminsi ngiyi kuzaba wicaye muri iki gihugu, ndetse yari izi ko n'uyu munsi twicaye muri izi ntebe ko tuzavuga aya magambo, nandi tuza kuvuga dusohotse hano. Imana irayazi, ariko twebwe ntituyazi. Nico gituma yitwa Imana. Amen. Haleluya. Haleluya. Biriya byuma bya mudasobwa ubibajije ukabibaza iminsi umaze, ukabibaza niyo usigaje, ntibyayikubwira, ntibyakubwira iminsi usigaje. Ariko Imana yacu izi minsi tumaze, izi ni minsi dusigaje. Imana izi amagambo maze kuvuga, izi nayo usigaje kuvuga ugapfa. Amen. Haleluya. Imana idutoranyiriza muri Kristo isi itararemwa. Imana yamenye ko Satani azacumuza umuntu, Imana ishaka umuti w'ico gicumuro, umuti wacu uboneka mu mwana wayo, Imana iramutanga. Mu rwandiko rwa Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 20 cyangwa se wa 20, haravuga ngo uwamenywe n'Imana kera isi itararemwa, ngo ariko yerekanywe ku mperuka y'ibihe ku bwacu. Amen. Rero igice cya mbere cy'urwandiko rw'Abefeso ni ukuruhukira mu gakiza akw'Imana yaguteguriye muri Kristo isi itararemwa. Ruhuka utekane n'intebe yo kuruhukiraho. Uruhuke niba uri muri Kristo neza. Muririmbyi yaravuze ngo niba uri muri Yesu neza gumamo. Niba uri muri Kristo, Pawulo yandikiye Abaroma arababwira ngo twebwe abo muri Kristo Yesu ninde uzatuciraho iteka, ninde uzaturega. Ubwo Kristo ari mu ruhande rwacu, ninde uzaturega. Niba uri muri Kristo neza ukumva urimo, ukumva urahari, wagezemo uri muri Kristo, tekana, ntukazugira ubwoba, ruhukira mu migisha y'Imana yaguteguriye muri Kristo. Umuririmbyi yararirimbye avuga ngo twari twararuhijwe, twiganyira twihebye, agera hanze aravuga ngo none turaruhutse, Yesu n'ubukiriro. Ruhuka niba wicaye muri Kristo, niba urimo neza, keretse utarimo. Amen. Haleluya. Niki kiza kitubwira ko turi muri Kristo? Ni umutima wawe uzi ukubwira ngo uri muri Kristo. Umutima wawe ni uzi ukubwira ngo uri muri Kristo, kandi umutima wawe ni uzi ukubwira ngo nturimo. Umutima wawe ni uzi ukubwira ngo nturimo. Abantu benshi bari mu gukenera ngo baze mu materaniro bamurondore, buzura umwuka bavuga ngo la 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 ngo Imana yagize gutya bimeze uko nguko. Umutima wawe urarutaba. Amen. Haleluya. Ruhukira mu migisha. Pawulo ngo amare kubabwira iyo migisha, muze gusoma muri icyo gice cya mbere umurongo wa 15, ngo aza kugera ku murongo wa 15 arabasengera kugira ngo bumve icyo ariko ababwira, baba ngo bene data, maze kumenya no kumva uko mukunda Yesu byatumye mfata umwanya ndapfukama ndasenga, kandi icyo nabasengeye ni ukugira ngo muhishurirwe Kristo, muhabwe umwuka w'ubwenge wo guhishurirwa, kandi icyo muzahishurirwe Kristo. Amen. Haleluya. Muhishurirwe nde? Muhishurirwe Kristo. Barya bagira impano yo guhishurirwa.
niba uzi uryama ugahishurirwa cyangwa ugasenga ugahishurirwa, yewe reka nkubwire, genda winginga Imana iguhishurire Kristo. Niryo hishurirwa rinini rizima. Guhishurirwa nde? Kristo. Haleluya. Arabasengera ngo muhabwe umwuka w'ubwenge wo guhishurirwa nde? Kristo. Hariho umunsi umwe Yesu yashatse gukoresha abagishwa b'ikizamini, bari mu nzira bwatese ko bene data abantu bari mu kuvuga ko ndinde. Baramubwira bati baturi mu kumva bavuga ko uri Yohana umubatiza, abandi ngo uri Eliya, uri Yeremiya, uri umuhanuzi. Ati naho mwebwe? Petero aramubwira ngo uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Aramubwira ngo urahiriwe, data yakumpishuriye, data yakumpishuriye, yakuneretse. Reka mbabwire bene data, uzagende winginga Imana iguhishurire Yesu. Barya bagira impano yo guhishurirwa. Tugatunduza were ko uzotwihorere, uzabwire Imana ngo uwo nkeneye ni Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Guhishurirwa nde? Guhishurirwa Kristo. Ugende Imana izaguhishurire Kristo. Numubona uzaba ubonye iyerekwa rikomeye. Amen. Kandi iyo ubonye Kristo, abaza basoma igitabo cy'umugenzi reka nkigarukeho, mu Kristo yeretswe inzira n'umugabo witwa mubwiriza butumwa, amutungira urutoki amwereka irembo. Aragenda ngo agere ku irembo, yakirwa n'umuntu witwa Rukundo. Icyo ni igihe umuntu aza yakira Yesu. Rukundo amwohereza kwa musobanuzi, aho ni mu mwuka, ni mu buhanuzi. Ariko yaragifite umutwaro w'ibyaha. Mu buhanuzi bwinshi mu Kristo yaragifite umutwaro w'ibyaha. Ngo ave kwa musobanuzi anyura mu nzira ifunganye izitiwe n'inkike yitwa Gakiza. Bibiri kavuga ngo tugira umwete wo kunyura mu irembo rigize gute? Rifunganye. Anyura muri iyo nzira ifunganye, ngo akiri kwagenda, akiri kwayigendamo, ngo aza kugera ahantu hazamuka, ahabona umusaraba uhashinzwe, ngo kuwitegereza konyine butuma umutwaro yari afite ucika. Uratembugwa mumva ndiyongera kuwubona. Wasangwa n'abagabo batatu, uwa mbere aramubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Uwa kabiri ngo amwambura ubushwambagara yari yambaye, ngo amwambike umwenda mwiza udaraje. Uwa gatatu ngo amushyire ikimenyetso mu ruhanga, amuha n'umuzingo w'igitabo. Aramubwira ngo uze ukomeze usome, ngo nugera ku irembo rya rwa rurembo, ngo bakagira icyo bakwaka ngo uzabutange kuko ari ingwate y'ubugingo bwawe. Araririmba ngo iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, ntihagize ikimara umubabaro. Ati kugeza ubwo nageze ahantu hangira umumaro ntazibagirwa ukundi. Ati kandi ku musaraba niho uzabona urwandiko rw'ijuru rutari urw'itorero. Reka mbabwire bene data, hari inzandiko z'ijuru, hari inzandiko z'itorero, hari n'urwandiko rw'ijuru. Abapasitori baza bandika urwandiko rw'itorero, ariko ntibaza bandika rw'ijuru. Urw'ijuru uzarwandikwa n'abagabo batatu. Kandi reka mbabwire, ofisi ya Yesu izikorera munsi y'umusaraba. Ibiro bya Yesu biba munsi y'umusaraba. Amen. Kandi urwo rwandiko rw'ijuru wotanga ibyo ufite byose ntiworuhabwa. Habe niyo wotanga icacumi n'amaturo ntiboruguhereza. Ariko iyo wihannye ibyaha baza baruguha. Ruzaruhabwa umuntu wihannye ibyaha, niho uzuhabwa urwandiko rw'ijuru. Ariko icacumi n'amaturo ntiwogitanga ngo baguhe urwandiko rw'ijuru. Icacumi n'amaturo tuza tugitanga dushima ko twabonye urwandiko rw'ijuru, ariko ntiwobitanga ngo bazaruguhereza keretse wihannye ibyaha. Amen. Haleluya. Kwihana nako baza bakwita gucuka. Kwihana ni ugucuka. Umwana azavuka konka, yagera igihe agacuka. Ni ugucuka ku byaha. Amen. Haleluya. Ni ukuruhukira mu migisha iyi Imana yaduteguriye muri Kristo Yesu, isi itararemwa kugira ngo tugire gute? Tuyigenderemo. Amen. Haleluya. Mu gice cya kabiri Pawulo ashaka kubibutsa ngo namwe yarabazuye mwebwe
waba wakiriye Kristo ukava mu bapfuye ukagera mu bazima. Arababwira ngo yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibyaha n'ibicumuro, kandi ibyo mwabitojwe na ba sogokuruza, ngo ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi ngo yabahinduranye bazima na Kristo. Amen. Haleluya, haleluya. Twavuye mu bapfu turi mu bazima. Reka mbabwire bene data, umuntu wakiriye Kristo azapfa urupfu rumwe. Umuntu wakiriye Kristo azapfa urupfu rumwe, uru rw'umubiri, ariko ruriya rw'umwuka ntazarupfa. Ariko utarakira Kristo azapfa impfu zibiri, azapfa urunguru tuzapfa, apfe n'urundi rw'iteka ryose. Amen. Haleluya. Arongera avuga ngo yaratwunze twese n'abayuda aduhindura umwe muri Kristo. Ubwo twari dupfuye dutandukanyijwe n'amategeko, aravuga ngo yaratwunze atugira umwe muri Kristo. Satani yanteye igishako cya gito. Amen. Haleluya. Nanone mu gice cya gatatu, ayo niyo magambo yakomeje ngo aza kugera mu cya kane, aravuga ngo mu gihe mwamaze kwakira Kristo ntimugasubire kugenda uko mwazaga mugenda. Ntimugasubire kugenda kurya mwazaga mugenda, ntimugasubire kuvuga kurya mwazaga muvuga, ntimugasubire kumera uko mwazaga mumera. Muze gusoma ico gice n'ukuri, avuga ngo ntimugasubire kuvuga ya magambo, arya magambo y'umwijima, ngo ntimugasubire kuyavuga, ngo arya magambo ateye isoni, ngo ntagace mu kanwa kanyu. Ngubwo mwiyambuye umuntu wa kera, ngo mukambara umuntu musha, ngo ushushanywa kugira ngo muse nawe, ngo muramenye ntimugasubire kumera gutyo, ngo mu gihe mwamaze kuba abantu b'umucyo ntimukongere kuba abantu b'umwijima. Haleluya. Ntimugasubire kumera kujya mwari mumeze. Reka mbabwire bene data, kwizera ni mu mutima. Kwizera ni mu mutima, ariko umubiri wawe ni uzugaragaza kwizera. Reka mbabwire kuko imibiri yacu ni insengero z'umwuka. Turi mu kuza gusohoka hano ngo bakorere urusengero isuku. Aho niba bakorera uru ni urusengero rwo kwicaramo, ariko urusengero umwuka wera ntiyicaye muri uru rusengero. Umwuka wera yicaye muri wowe, muri uwo mubiri wawe nirwo rusengero. Umubiri wawe nirwo rusengero, uza wambika umubiri wawe neza, uza wambika urusengero rwa Kristo neza. Wawe n'ubwacu. Aho uwo mubiri wawe uzufata neza suwa wa Kristo. Uzurimbisha. Tukaza wambika umubiri wa Kristo isoni. Byatumye avuga ngo ntimugateze umwuka w'Imana agahinda, ngo wabashiriho kuba ikimenyetso cyo gucungurwa. Amen. Haleluya. Ngo arangize rero wabwira ngo kugira ngo mumenye ko mwamaze kwakira, hariho ibintu biza bigaragaza bamaze kwakira Kristo. Muze kubisoma mu bice 5 umurongo wa 22. Musome ibyo bice. Aravuga ngo abamaze kwakira Kristo, ngo ikiza kibagaragaraho, ngo abagore bazabubaha abagabo, ngo nkakurya bubaha itorero. Kakurya itorero ryubaha Kristo, ngo niko umugore wakishijwe azayubaha umugabo, ngo azamwubaha nkakurya itorero rizaryubaha nde? Kristo. Aravuga ngo umugabo wakishijwe ngo azakunda umugore wiwe, ngo nkakurya Kristo yakunze itorero, ngo akaryitangira ngo aryeze, ngo kandi ukunda umugore we ngo abayikunda, ngo kandi niba ushaka ko umugore wawe azakubaha ngo uzamukunde, kandi kumukunda si amagambo, kumukunda ni ibikorwa. Iyo Imana iza kuvuga ngo iradukunda itaratanze Yesu yari kubindyarya. Kigaragaza rero ko mwamaze kwakira Kristo, umuntu no gusohoza inshingano ze, umugabo agasohoza inshingano ze ku mugore ariko rukundo, umugore agasohoza inshingano ze ku mugabo ariko kumwubaha. Arakomeza aravuga ngo habe n'abana bakishijwe. Abana musome igice cya 6 umurongo wa 1 n'uwa. Igice cya 6 n'umurongo w'abana, abahungu n'abakobwa. Arababwira ngo abana bakishwe bazabubaha ababyeyi, ngo kandi ryo ni itegeko ry'isezerano rishya, ngo kugira ngo muramire mu isi mubona amahoro.
amen. Haleluya. Ibyo ni ibiza bigaragaza abamaze kwakira nde, abamaze kwakira Kristo. Buri muntu wese afite inshingano ze. Muri Zaburi ya 84 umurongo wa 6 haravuga ngo hahirwa bafite mu mitima yabo inzira z'isi Siyoni. Ngiye banyuze mu giko uzawumva byahindutse byiza, mu ruhande rw'umugabo uzawumva byabaye byiza, mu ruhande rw'abana biza biba byiza. Igikombe birya wumva ko bikunaniye biza byoroha bitewe nuko wasohoza inshingano zawe. Amen. Haleluya. Haleluya. Muzamusoma igitabo cy'umugenzi ndagikunda. Mukristo yageze mu nzu yitwa Inyumba Nziza, yakirwa n'abakobwa 4, umwe witwa Mwirinzi, namwubahamana, namwiyengesero na Nyirarukundo, kandi buri wese ariko amubaza igihwanye n'izina rye. Nyirarukundo yaramubashye ataho kuraje he wa mugabo, ati ko ndaje Siyoni. Ati umugore sari hehe n'abana ko nta bushoreye. Umugabo yiregura avuga ngo umugore yaramunaniye, abana bo bari ati nabo barananiye. Abagore nugerayo bazakubaza umugore n'abana, bazakubaza umugabo wawe n'abana. Kujya mu ijuru ni byiza cyane, ariko ni ukugaragaza ibikorwa. Amen. Haleluya. Kujya mu ijuru ni kwiza. Reka mbabwire bene data, kujya mu ijuru si ukwigisha kandi si ukutigisha. Kujya mu ijuru si ukuririmba kandi si ukutaririmba. Kujya mu ijuru si ugusenga kandi si ukudasenga. Ariko kujya mu ijuru ni ugukora ibyo ijambo ry'Imana rivuga. Kandi nitugera mu ijuru ntibazatubaza ko twabwirije, bazatubaza ko twabikoze. Amen. Haleluya. Amen. Ati wa mugabo we kuraje ati ko ndaje mu ijuru, none umugore umusize hehe? Umugore asigaye. Nayo niyo makuru. Niba dusirimbuka nuko niko bimeze. Amen. Abana nabo bazabazwa ayo magambo, bazayabazwa kuko abasore b'abahungu n'abakobwa za haleluya ziri mu kutumena umutwe, ariko ntarayibwira nyina na se. Tarabwira nyina na se ati haleluya papa na mama haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Birongera kandi biravuga ngo namwe babyeyi ngo ntimugasharirira. Amen. Amen. Haleluya. Burya rero ibyo ni by'Imana dushakaho kugeza ubwo yageze ahantu arababwira ngo habe n'abakozi. Muze gusoma neza, aravuga ngo habe n'abakozi, habe n'imbata n'abakozi bakora muri za kampani n'ahandi, ngo ntibaza bakorera bashebuja bahagaze ruhande gusa, ngo baza bakora ibyiza bahagaze ruhande, n'igihe badahagaze ruhande ngo bakamenya ko bariko bakorera Imana yo mu ijuru. Aravuga ngo nabashebuja bakishijwe ngo ntibaza bakoresha abakozi nk'imbata, ngo bazamenya ko bafite shebuja mukuru uruta abandi bose utarobanura ku butoni. Arababwira ngo ibisigaye bene data mufate intwaro murwanira ibyo ngibyo. Ko muranumva? Izo nizo ntwaro dukwiriye gufata kugira ngo turwanire buriya butunzi twicayemo Satani ari mu gushaka kubudusohoramo. Ari mu kugira ngo yinjiza akavuyo hariya mu rugo n'ahandi, noneho mufate intwaro mu murwanye rero kugira ngo atazana ibibazo mu muryango, atazana ibibazo. Aravuga ngo ijambo rya mbere mukenyera ukuri. Ijambo rya mbere rizaryica ni ukutavugisha ukuri. Ukuri kuza kunanirana, ariko ni ukuri. Ikinyoma kiza gisenya. Biravuga ngo ikinyoma ni kiza uzaryame mu kuri. Burya abasirikare n'intwaro murazisanga ni 7, harimo 4 zo kwirinda n'izindi 3 turwanisha. Intwaro 4 nizo kuturinda, naho izindi 4 nizo turwanisha. Abasirikare iyo bakambitse ahantu baza bacukura indake, aduyi abarasa bakaryama mu ndake. Ni ukuvuga ngo ikinyoma ni kizaza uzacukura indake uryame mu kuri. Amen. Ikinyoma ni kizaza kiza uzuryama mu kuri, tukazubeshe. Amen. Amen. Haleluya. Iyo niyo ndake ya mbere dukwiriye kuryamamo, ni ukuryama mu kuri.
ahandi ngo dukwesa inkweto aribwo butumwa bwiza. Dukwesa inkweto, abantu benshi baza bagira ngo kuja kuvuga ubutumwa ni igihe pasiteri yakwandikiye urwandiko ngo yagiye mu ivuga butumwa. Ariko ukwesa inkweto ntihakagira umunsi n'umwe uzambara urukweto ngo winjire mu nzu y'ubundi ujanye amagambo y'amazimwe, uzaba wagiye mu ivuga butumwa ripfuye. Ntihakagira umunsi uzabeshya, ntihakagira umunsi uzavuga ibintu byo gusenya abandi. Bimeze uku nuku ni kuriya nabyumvise. Wambaye inkweto mbi, wambaye inkweto mbi. Tukazuvuga abandi. Ninde mureke mbabaza akazamenekana. Ninde muntu uzukunda ko bamuvuga? Umuntu uzukunda ko bagenda bamuvuga ninde? Narambura ikiganza. Umuntu uzukunda ko abandi bamuvuga. Aho nawe ntukazuvuga abandi. Mugihe utazukunda ko bakuvuga nawe ntukazuvuga abandi. Wowe uzubavugira iki? Haleluya. Bigushaka ko abandi bakugirira nawe ari byo bagirira. Nta muntu uzukunda ko abandi bagenda bamuvuga ngo byagenze uko nguko nuko. Oya, ntukazuvuga abandi. Mugihe utazukunda ko bakuvuga nawe ntukazuvuga abandi. Haleluya. Muzi ko Yesu azadusanga turi hehe? Yesu azadusanga turi he? Azagusanga aho wicaye. Zaburi ya mbere ntivuga ngo ahirwa adakurikiza imigambi y'ababi, ntibahagarare mu nzira z'abanyabyaha, ntiwicarane n'abakobanyi. Amategeko y'Uwiteka akaba ariyo wibwira ku manywa na nijoro. Iyo ugiye kuramutsa umuntu uzumusanga yicaye, utamusanga yicaye ukamusanga ahagaze, utamusanga ahagaze ugahura nawe agenda. Habe na Yesu azagusanga uhagaze, azagusanga wicaye cyangwa se uri kugenda. Uzaba wicaranye n'abandi, muzaba muri ko muvuga iki? Muzaba muhagaze muvuga iki? Niki muzaba muri ko mugenda muvuga? Yesu azagusanga aho ngaho. Amen. Haleluya. Haleluya. Bantu benshi bazagira ngo ubukristo ni hano ni ku matangazo, hano nje ubahagaze imbere ndasa n'umukuru w'umudugudu ko ndatanga amatangazo, hasigaye tugende mu mago yacu tubikore. Ntabwo ubukristo ari hano ngo umuntu yibungenge hano abo mutagatifu n'ukuri, ariko nugera mu rugo utera ubwoba. Oya, hano ntabwo ari bwo bukristo. Bukristo naho uri, bukristo naho wicaye, bukristo naho uhagaze, naho ukorera, naho uryama, naho ubyutse. Ubwo ni bwo bukristo. Nukuvuga nukugenda, ntabwo ari uko twambaye amagositimi ku munsi w'icyumweru ngo batubone ngo twaje hano. Hano ni ku matangazo, ariko ubukristo ni mu rusange dusohotse hano. Ni ubukristo buza bugaragara hariya. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana ibagirire neza. Urwandiko rw'Abefeso ko murarukunda? Ni bande bazarusoma? Bantu bazumva ko bafite umwenda wo kurusoma, kuko abantu benshi batunze Bibiliya ariko ntibatunzwe nayo. Niwe uyitunze ariko ntimutunze. Azayitwara niwe uyitwaye ntizimutwara. Amen. Uzusoma Bibiliya. Igitabo kiza kiriza umugabo azarizwa n'iki gitabo. Umugabo azamukubita ntarira, azataka ntarira, ariko Bibiliya iziriza umugabo. Uzusoma Bibiliya amarira akaza. Uzahere mu gice cya mbere n'uzahugera mu cyanyu mutararira uzampamagare. Haleluya. Amen. Amen. Imana ibagirire neza bene data. Dutwaye n'inkota ryo jambo ry'Imana, inkota ijambo ry'Imana. Uwatuyoboye yavuze ngo ijambo rya Kristo be muri twebwe rigwiriye rigize gute? Risizwe umunyu, ngo kugira ngo tumenye ko dusubiza umuntu wese utubajije ijambo. Uzusubiza ijambo ryiza riryoshye. Bibiri kavuga ngo tuzatwihutira kumva ariko dutinde gusubiza. Nibazaza bakubwira amagambo, ntukadusubiza amagambo arenga 20. Banza utekereze utese mvuge gute? Ko ambwiye gutya ndamusubiza gute? Ariko atari kera wahagurutse. Banza usenga Imana ikuvugurure. Muzi ko Imana igira izihindura imitima. Nta modoka njewe ndagira, ariko mwego murazifite. Muni mukudujana mu mihanda, bwacagira ikibazo ukayijana muri garage. Wayishesamo ugasanga icuma cyagize ikibazo bakagisimbuza ikindi. N'Imana igira insimbura ngingo. Niba ururimi ruza ruvuga nabi, ugenda ubwira Imana uti mpeza urundi rurimi. Iraruguhereza neza.
niba ari amaso azareba ntiwahumbye, Imana izaguhereza amaso yo guhumbya. Niba ari amatwi azayumva, noneho izaguhereza amatwi azayumva neza. Ntimuzi ko Dawudi yagiye kubwira Imana ngo ndemere undi mutima? None se Imana yorema umuntu ntisigarane insimburangingo? Niba ari ururimi ruzaruvuga nabi, ari umutima uzutekereza nabi, ari amaguru azagenda nabi, kera amaboko akaba arakubise, tuyasengera Imana iguha ayandi maboko. Noneho ntukazusubira kumera uko wazagumera. Turuhukire mu gakiza. Amen. Haleluya. Haleluya. Naya magambo Imana yari yambwiye ngo mbwire, nimuyakire mu izina rya Yesu. Imana ibagirire neza bene data, muruhukire mu gakiza, turuhukiremo. Nuko bene data bisigaye mukomerere mu mwami, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko abo turwana ni abatware, ni abategetsi, ni abantu badafite umubiri n'amaraso, ni imyuka mibi y'ahandi ho mu ijuru. Nicyo gituma n'intwaro zacu zitari nk'iz'abantu. Intwaro yacu ni ukuri, ni ugukiranuka, ni ingofero, ni inkota, ni inkweto nziza, ni ugusengesha umwuka iteka ryose mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Abantu bazagira ngo gusenga ni igihe tuje hano, uye gusenga ni igihe. Reka mbarekere gutyo dutahe, naza kubatinza. Mwarambiwe se? Haleluya. Ayo niyo magambo Yesu yari yampaye. Nimwakira ijambo ry'Imana. Reka dusenge Imana uko wiyizi n'ingingo zawe, uruginguzi ruzarukumerera nabi. Sinkeneye nguzi urumbwire, oya, urubwire Yesu. Urarumbwira sindi umuntu. Urubwire Yesu. Niba ari ururimi ruvuga ibintu biteye ubwoba, umutima ugatekereza ibidashoboka, amatwi akumva ibitumvwa, ururimi amaso akareba ibitarebwa, amaguru akagenda hatagendwa, amaboko agakora ibidakorwa, ni wewe wiyizi. Ye uko umuntu yiyizi, nimbabwira ngo muhaguruke ntimukunda, muhagurukeka. Haleluya. Nanje ndagushaka, yewe muri bya byifuzo udusenga Yesu ari wowe wishe akwihishurire. Twibutsa kuko kuba muri wewe ari umugisha w'Imana ukomeye. Watwiriye kure aho twari turi, dushora muri Kristo Yesu. Aho ngaho niho turi. Turifuza kugira ngo ubwenge bwo kumenya Yesu no kumenya kuko turimo. Turi imbere yawe rero muri uyu munsi wa none, tugushimira imirimo yose yashoboye gukora. Tugushimira ku mugaragu wawe wakoresheje muri uyu munsi wa none, ukamunyuza mu ijambo ryawe. Abantu bose bari hano bakaryumva. Icyo dusaba ni ukugira ngo ribe mu mitima, ribitse kandi rifite imbaraga, kandi rifite ubwenge bwo kugenzura muri ibi bihe bikomeye by'imperuka, kugira ngo rishobore kutuyobora rizatugeze ku gakiza kuzuye, ndetse rizatugeze kuri uriya munsi wa nyuma tuzajya kujyana itorero, tukajya kuruhukana nawe, kuko hano mu isi turuhijwe ntagite cyane. Data, turagushimiye kuri ibyo waduteguriye uyu munsi, iyo migisha yose ituruka mu ijuru, ari y'ab'isi badashobora kubona, iboneshwa intekerezo z'umwuka wera n'amaso y'umutima, iyo aza bisesengura akabimenya kuko twahuye n'umugisha w'Imana. Ibyishimo tukumva biri mu mitima yabo. Wakoze Yesu umwami kuko wadukoreye ibyo. Turagushimira ku bakoze imirimo yose, ari abaririmbyi,